rusengero bakabyise imikino reka bakomeze baseke bakomeze babyite imikino ariko igihe cyose umara usenga Imana izagutabara mu buryo bukwiriye iby'Imana ni ku murongo iby'Imana ni ku murongo iyo ibuye rikwicariye ekigingi bwe kiba kiguturi nawe urazingama nawe uzingama iyo burwayi bukwicariye uburwayi bwuguturira uburwa gufasha tufuna kuyamba iyo ibintu bikuzigamiye ibintu babikwesigamiye abantu baraguhunga abantu bakuduka ariko iyo Imana yahageze niyo katonda batu bose baragaruka bona bakomaho Petero baramugira ngo ajye niba hari business yari yifashe niba hari ibitare byari biyiriho niba hari indwara zari nyinji niba ubukene ari bwinji ibyo byose nibiguca indege ariko uyu munsi wa none ndaje kukubwira ngo Imana ibikizeho aze kukandika tubona bijyeho tugiye gusoma muri Mariko tugenda soma Mako umunyarwanda mwiza nadusomere umunyarwanda murungi abasomere Yesu a inaya ajya dusomera tuvayo Mako Mana ishimwe ndavuze ngo ibiri hejuru yawe byose bituze agambe nti ibi yaka byose bituze ukorera Imana kugira ngo ibyawe bibe mu mahoro kugira ngo ahari amarira haba amasoko kugira ngo ahari ibibazo haba ibyishimo Yesu yabazimwe amen Mariko Mako 16:16 tujye gusoma kanyeriri ka kane tugenda soma nyiriro kuna haranditswe ngo ariko bararamye awo batunurira babona igitare ne barabeginja kibirinduwe ngariringisibwa hirya kumbari nubwo cyari kinini cyane mvugira ngo amen kubanga ryari rinini nyo umuganda awo batunurira ne barabeginja ngariringisibwa kumbari kubanga ryari rinini nyo amategeko agaragaza yuko amategeko ari impa ya Yesu cyari yari ntana ya Yesu ni impa yo baba bamushizemo ntana yo bari bamutekamo nanga sicyo baba bamushizemo Yesu wagise Yesu yabazibwe Yesu yabazibwe amategeko agaragaza yuko amategeko agategeka araho bari baramuhambye bari bamuzika Maria Magdalena bo bahageze batukawo bona baba ariho bose abariho bona bizera yuko umwami arimo ngabamanyitika ngariko baretu ruhande gato nene barabe bari gato basanga igitare cyabirinduwe ngo maze nuko yagiye bo bagayage bisobanura iki hari ibintu byarwaniye business yawe hari ibintu byamamira birangije biryamaho ibitare biba byinji amagambo gaba menji amarozi gaba menji ibigambo biba byinji ariko uyu munsi wa none ababizanaga bagiye kureba mu ruhande basanga uri mu mahoro ababiteraga bose bagiye kureba uruhande basanga uri mu mahoro basanga uri mu mirembe halo turi kujana turi wamo turi kujana awe tugeza iyo umuntu hari ibyamwikoreje wawe ibintu byakubyakubye hari ibikuri hejuru hari ibikubutikije ugenda uhengamye ugenda gawe wundi iyo hari ibiri kukuvugwa wawe ibiri kukuvugwa ako ibitimira myenje ibitima jiberani iyo hari ibiri kukubanjibwa wawe ibiri kubanjibwa ibitekerezo biba byinje igihe abana ba Isirayeli uko baba bari kugenda mu gisuzuguriro cyinje
Yokana 5:7.
Omulode na muda mundi sibu. Sirina muda nsura mchidiba amazi wege serira. Nzi wenjiro, wenjiro omularanga soso kukamu. Yesu na mga matigono kuka. Weti kikitanda cho, otamu. Mujiranga me. Amen. Iyuro nyarugandi biza na nezi. Yokana gatanu, akanyirikakari unukumu na. Harabuga ngo, umurugwaya aramusu bizati. Urade na mga mati. Data buja. Mukamwa simvita umuntu unjugunya mu kidendezi iyo amazi yihindurije sina munda sura mu kidibanga yamazi bigeserera njiza wenjigira undi antanga kumanukamo umuraranga ansoso kukamo Yesu aramubwira ati Yesu namugamba ati juka wikorera uburiri bwa ugende uroko kaweti kitanda cyo otambure ndamenyesha weho mvugana nawe Jagara kutekeza kwa wengi ugera na ye. Ibjani tukwe mivuga kumurugwayi. Ibjani tukwe mivuga kumurugwayi. Warugwayi imyaka mirongo itatu n'umunani. Yarware imyaka asatu n'umunani. Hari ubuzima butiyoroheje. Wari yobura mu bute. Yarababaye cyane. Yari mu burumbi rw'ama. Yarari mu marira menji cyane. Amaziga manji nyo. Ngo maze nuko umuntu yaza kugwa mu kidiba. Yego umuntu wabagenda kugwa mu kidiba cyabaga impeta yida. Yakizibi kidiba cyari. Ngo maze nuko yaje guhaguruka. Yagenda kusitu. Agasanga uwundi yamutanzemo bisobanura ngo ndahambaraga yarakije ariko Yesu aho yamugereyeho Yesu we yamutukako aravuga ngo ikorera ibyawe byose ndavugana nawe uri hano ndashoboka yuko ari wowe murwayi uri hano kisoboka ndi kwe murwayi uri hano jihumazurira cyose ntabwo ngize ariko wowe urakize uyu munsi wa none ndashaka ngo igihe cyose umaze ubabaye igihe cyose umaze ndawagufasha kukuboko ariko nicyo gihe Yesu kuvugana nawe n'umushaka nawe arakwiyereka n'umwiyereka nawe arakwiyereka n'umwiyambaza nawe arakwiyambaza umunyita nawe agenda kwitaba Yesu ashimwe Yesu yibaza imyaka mirongo itatu n'umunani imyaka esatu n'umunani mundarwaye Mutunga murwade ubwo mbisi sinzi kundo bibiliya yari gukura y'ibintu byinshi ariko suko bimwe byase bibiliya yagenda kuko mu myaka 38 mu myaka 38 hari mu muryango we mwari mu mwari mu myaka 38 mu myaka 38 hari mu bene nyina hari mu baba mu myaka 38 mu myaka 38 familia ye yari iriyo familia ye yari mu myaka 38 mu myaka 38 yari afite maninjuti yari na mu myaka 38 yari afite n'abantu binje ndetse birashoboka yuko yari afite ariko ibyo byose ndacamu yange Yesu wenyine Yesu yeka niwe wamuya yamuyamba ubu nda wundi muntu washobora kubyara tiva mu rupanga ishurimo teri muntu yenda ashobora kujya mu rupanga isabo urimo nguje muri ya nzu nguhaye ngo nge mu nyumba njya kuwanya ukuyeho okujya ko ari Imana imukoresheje bakatonda ya mukoze Imana ikoresha Yesu katonda ko zisa Yesu ko bibirira tubyira ngo Yesu umwana w'Imana tugamba ati katonda wa Yesu ati tende pesa yida yagende pete si usange hara umuntu uri urwa usange umuntu ne abantu kandi yifuza ubutabazi uyo muntu yeta ku buyambi bo myaka 33 ningahe imyaka 3 mu meka myaka 38 te imyaka 3 mu 8 mi uri mu situation uri mu situation uri mu struggle uri mu mbera urababaye ngo uri mu rumbi urarize ngo kaba urakubiswe ngo kubura senzwa ngo sekebwa uranzwe ocyayibwa ko nyuma yabyo umva nyuma rafite yo family oyina family ufite yo bene nyoko oyina banyoko ufite yo imiryango ufite yo ninjuti yashoboka n'amafaranga uyafite ariko byakunaniye kugera ku cerekezo wifuza yakuyemo kutuka ku bikunanira kugera ku kumva hari urugero Imana igushaka wariyo katona cyakwagaza ariko kuko utari warumenya katona bakice ni mbamba Imana igiye kugucira usongara yakika katona ukwereka ikintu wifuza wetaga bari kumukorera mu mazima ubwo kumuhereza mu burungi nibari kuyikorera mu mazima ubwo kumuhereza mu bwese ico cyagiye cyawe kuyikorera cyo kisera cyo kumuhereza nibari cyo gihe cyawe gukira baye kisera cyo cyo kumuhereza cyo gihe cyawe gukira cyo kisera cyo cyo nibari cyo gihe cyawe cyo kuvuga ngo yuko bakugarukira biba cyo kisera bagandi bagenda kudira
myaka 38 emyaka 38 subira barano ngigitare ngo barebye uruhande gato barabembaye sengero bakakura abantu bakabyitse mikino baroza tibyakuse reka bakomeze baseke bakomeze babyitse mikino ariko igihe cyose umara usenga Imana izagutabara mu buryo bukwiye ukabagenda kununura iby'Imana ni ku murongo iby'Imana ni ku murongo ibyamo kama biri kurayi iyibuye rikwicariye ekiginja biba kiba kikuturi nawe urazingama nawe uzingama iyo burwayi bukwicariye uburwayi bugutulira uburu wagufasha tufuna kuyamba iyi bintu bikuzigamiye bidoba bikwesigamiye abantu baraguhunga abantu bakuduka ariko Imana yahageze nega tonda batu bose baragaruka bona bakomawo Petero baramugira ngagiye gupfa cindutse Petero ndabaga ndabaga umaze nuko imbaraga z'Imana zimugezaho abarange amanyaka abari kuzakaje gupfa cindutse bahinduraga abantu bagenda kufa kimwe kandi kucyusiza ibigambo ndakurware Mani hindura ubuzima ku buzima bwawe ukama cyuso buramukura mu mundo urindagano zose zahije acyuse ndagano zure zakwiye ubu ni kuri muri ico kibazo kubanga ni munsi cy'ubuga kimana itakuzi siri wakuba katonda takuzi imana irakuzi katonda kumanya kandi munagenda na hamwe iraka ayatambura tuko itagendanye nawe singa tatambura ari iki kibazo cyaguhitana ikizubu cyinyo ari ko yikimanzamo niba abanga sose ukaza kukigeramo ugutuka yoku iwari marahagaze yenga yimirire kureba kwihangana kwawe ukaza mukakiba muhamwe mukibera mu mwe umushumba yakubyiye ejo umusumba yakubyiye atereka kugenda wenyine tudekera kugutambura wewe gendana na Yesu gendana na Yesu gendana na Imana gendana na Katonda umugore avuze ati banza bise cyaragaye ndi bamusaba sente cyo byose ni ubusa yena cyabwere sente ni ubusa sente dezina mu bwa kwanze ntacho bifaye kwaye abantu baba kucyawa ibintu byose byaza kumutwe gwawe ibintu byose bishora kuko ari byo kukubabaza ngabize kuko ariko mukukubabaza nemo kukugira ngo bikugeze mu buhamya bwawe kwaga no kutusa mu bwangu zibo ese wowe uhagaze ute nego yimiri docha umugabo yari hanganye umwami yasiyagumirikije imyaka 38 imyaka 38 umugabo yari hanganye umwami yagumirikije bera yokubu yari mwicariye ariko igihe Yesu yahageze Yesu yamujya tuka kandi ngo rirabirinduka igihe yari yingisibwa amen dari bintu uyu mwaka ndamikira usanga ushaka kuba barira bo koromekeje guriya osonywa bakukuruka kandi nabo nibashake bakuba barire nanga babireke gusa weho warababariye wanga wabasonywa wandi saba n'Imana yamubabazi saba kama wakisonywa umva kandi subira igitereze nushaka kuba barira bagukoromekeje tuboyagara osonywa bakurugira nabo nibashaka bakuba nabo bagara bakusonywa nanga babireke bababike ariko hoterera n'Imana ya yego ni wetereze n'ikintu numara guterera n'Imana ya numara kugeza ndeka ntabwo bazongera kugusabiza se bazongera kuda kugusaba se numara gutara kugumba akangubye numara guterera wowe n'Imana yawe numara guterera shaka tuta connection connection izo nimba kora za amen numara gukwerana n'Imana urukundo umara gukwerana umukwanza katonda ugusabana n'Imana nokoro abuzongera kurira tugenda kunda mukawa mwaka wanje w'amaseko kuno mwaka go kwakusika simenye sinzi we kubyiyumvamo tamanye kugera iyo byeyungurira mu mwaka wanje wo gusika nawe mwaka go kwakusanyuka nushaka kubitugina ngurore Oya galo byoge wobireke uyu mwaka wanje wogusika. Wabona mwaka kuko na contract yawe nizashirayo. Hallelujah. Bazakonye. Amina. Yabanye kitute bari nyabya Yesu. Mani shimwe. Mani kama yimba. Mubandu bakusaba isene ni batazagusaba imbabazi. Abantu bakusaba isene ni batagusaba bari batagusaba ikisonyo. Batayira tubyira ngo kubyiriza ubutumwa n'ubuntu. Mataya tukandi kuhuri njiri jau kuhuri kubanga tuwabi wa kwa angara na fetu vigabiru wa kwa angara wachii wa kusawasi mani shimwe kama yei waziri nda kusoli na watiro kumaliliza vuga ngo mana namba
ibintu byose binyicariye ibintu byose binyicariye biveho nyureho biveho byo babacukuye kugira ngo bibimbe ariko nibashaka babishyire mu nzina kuko kwawe kukiriho ubango kubera muramu gushyaho hari imva hari imisitemo bakuteze wariye meze kujya bakuteze nibashaka bagaruye bayitamure ubabagara bagitegura bw'Imana uhereza kuko Imana uvuga ntagari bayari n'Imana idatumirwa n'Imana itemera ibyo bayibwiye n'Imana yemera ibyo uyisabye n'Imana itemerwa n'ingozi z'ibibi umva n'Imana itishingikiza ku migambi y'abana b'abantu kugira ikatonda atesige prali z'abantu zibamugambi umwana w'umuntu aramara kukugirira nabi umwana w'umuntu akukorera ububi ibitego batega myinji ibitego batega myinji bakaja n'inama ngo bakumaririze ariko naje kukubwira ngo nayaje kugamba no mu ijuru habi inama inama isoza amateka gawe inama ivuga ku buzima bwawe inama ihindura Ndukingi etereza muramu bo Yesu ashimwe Amina bareke batera bareke bakunganye kuko ntihagari ubuzaho bateranye ntagasiba bakunganya bareke baje inama ibyo bifuza kukugira bareke bateze bihagari ariko no mu ijuru nende mbukuru hari na bakunganye kugira uko yabigenza ku buzima bwawe kubaka bagari bikora no gusiga wowe Yesu ashimwe inama bateranya ekungana zibaberamu wowe ndabwo bagisha inama gwetobase kuko bifuza kukumaririza bawe bagara kukumaririza ariko mugemega kukumaririza nemukiza kibagara imana ikagora urukuboko ikavuga tuyarata nakumenye kera kose inama zikicara Era bajovuta nahurukuja nejoraga nukuje gukora nibogendo gukora bega buri kugiye kose kumutwe kwawe umutwego taringa muzikurinda wariyana abamajana kurinda umubirata bakugumba umuvu zikakurinda indwara bakugumba indwara zikakurinda accident zikakurinda abatwezi zikakurinda abajoganye bakugumba abajoganye Kuno mwaka ni nesanyu bwende kangi mushaka shimane nanje ubanje garasanyu kena haleluya kuva nasomera ijambo kuva we nasomera ijambo shi narebye kure yatunura wara ngo Yesu bagiye kumutera mabuye Yesu bari bagenda mu kubanga ngo bavayo bari kwiruka ngo nevanga baduka ngo maze bamarije kuvayo rara ngo Lazaro afatwa n'indwara Lazaro na kwati n'indwara marije kumufata ubwo bari ngo maze haburu wayikiriza ngo basoro ngo maze jomba ngo inamiricara n'ikigereza tubura ngo mwakure wabo moko Yesu bamimarije kumugeraho Yesu mwa kutuka ko maze abyira bigishwa be nagamba bayigirizi waze tugarukeyo muze muje tudengishwa be bamwitumusaze abayigizwe na muntu ukora ariko wowe tujane baduteye amabi batwishye ndumuntu twaraje batwa mayini wagara tukari cyo gihe data kubonekerwa mu batamoze kugera babumenye ikisera tata na bisiho bata kubanye maze aragenda ageze kwa Lazaro ngo yatuke wa Lazaro ngo Maria na Marita baramubona Mariza na Maria ngo maze bararira bakaba icabarishije nuko bagendanaga nawe batamuzi kwa kwego batabangire bake mu manyi turi kujana icamurijije icabakaba nuko bagendanaga nawe batamuzi bagendanye na Yesu akora ibitangaza bagendanye na Yesu akiri mu bagendanye na Yesu mu nzira zitandukanye mu makuru ariko igihe cyarageze n'ikisera cyacu byose barabyibagirwa
bibagirwa kumenya yuko Yesu agira neza Yesu yebaziwe ngo maze nuko Yesu ageze ku gituro rata Yesu yatuka ku gituro ngo nawararira icyamurijije ntabwo bivuga yuko Lazaro yapfuye apana icyamurijije nuko bano bantu batamenye umuntu babanaga ndagusaba kugira ngo umenye umuntu w'ujana nawe ndagusaba kugira umenye Yesu ndagusaba kugira umenye Yesu ndagusaba kugira ngo umenye Yesu amaze nuko aravuga ati munyereka aho mwamushize ngo baramwereka ngo basanga bamushize mu cyobo ngo nyuma y'iminsi itatu ngo bari bamuhambiriye ngo Yesu aravuga ngo aka kanya ni mu muhamburi kuko ntabwo yapfuye ahubwo ararwaye ngo yagariye kumwica hari ibintu twasibye ku buzima bwacu ariko Yesu yifuza kugera iwawe kubwira ngo kurahakaca maganya cyawe kukaba ngo ni mu muhamburi ntamusubururire ntabwo ari wowe muhamburi si yo yamusubururira avuga ngo ni mu muhamburi n'abagamba ati umusubururira akutegeka ikibaho ku munsi Yesu akuragira cyo nakuruwa rero utegeka kuba nawe neza akutegeka akuragira kubera nawe burundi cyangwa kwewe kwerarikirira cyugira amaganya bakiburarikirira kandi mu ijuru hari amazu menshi ate mu gurugo y'amayumba mangi kurahamaganya yawo kwirarikira wese ubona nubugaga bwe mudo ndagora abantu no bugaga wese ubona ukavuga ati mana nanjye nashaka ko nagira kuri arugero no mudo ndagora abantu ngara kujuka kuri yose umubona na yari hawe ni mana ndo byo mara bya bintu bya katu uwo muntu na uru muntu nawe umuntu ngaye nukuvuga rero kitegeza ngo nawe yashobora kubigezaho nawe ashobora kutusaho turi kujana turi wa mu ubona kuri muntu mugenzi muntu ngawe warebera ku muntu ngawe avuga ati mana no gandi katonda wa nanje njaka bimbe nanje njagara bimbe nawe byakubera